umwana wanjye ishema ryanjye umwana wanjye ishema ryanjye umwana wanjye ishema ryanjye umwana wanjye ishema ryanjye. Bakunzi ba Radiyo Rwanda, uyu mwanya murarikiwe gukurikira ikinamico umwana wanjye ishema ryanjye. Amahirwe akomeye ku babyeyi n'abarezi mu kwiga gukangura ubwonko bw'abana bacu no kubatoza imico myiza harimo gusoma no kwandika binyuze mu mikino. Ngabo, ngwino mwana wa, ngwino uva mu mugongo, dore tugeze ku kigo mbonezamikurire. Mama, uzi ko ari hafi? Ni hafi mwana wa. Ngaho akira imbago zawe maze twegere umurizi tuvugane. Akira. Mama, mbega ukuntu ari byiza we. Reba ukuntu abandi bana barimo gukina. Ahubwo se ko mbona bose baza badusanga, buriya baje gukora iki? Mama, ko bandeba cyane. Uhumura mwana wa, nuko batari bakuzi, buriya niyo mpamvu baje kukureba bose. Nta kibazo. Abana Karame, ngaho nimureka gushungera undi mwana ahubwo ni mu musuhuze, sibyo? yego, waramutse umwana. Mwaramutse neza mubyeyi. Yego mwaramutseho. Noneho reka mbanze niza abana mu ishuri, mbaye n'icyo baba bakora hanyuma nze tuvugana. Nta kibazo. Ariko se ubundi ziriya ngazi uyu mwana wanjye azazishobora? Yewe Ngabo, ngwino nguheke dusubire mu rugo. N'ubundi nari mbizi nuko so cyane atajya yumva. Bigenze bite se mama? Wimbaza ubusa Ngabo, jya mu bwonko nguheke dutahe. Ngwino. Mama waretse nanjye nkiga nkazamenya ubwenge. Siko papa yavuze. Impamvu se yavuze ayo magambo nuko aba yibereye mu rugo ataje hano ngo arebe sha. Ariko mama, ngwino tugende. Ngabo, jya mu mugongo windushya dutahe. Gira vuba, ngwino. Niko se mubyeyi, ko mbona urakaye, umwana we akaba arimo kurira, habaye iki? Wahora n'icyo umwana ko yumva nawe adashaka ko dutaha. Kahore, kumutahe? None se ntiwari umuzanye ngo yigane n'abandi bana? Nari muzanye rwose. None se bigenze bite ko uhinduye gahunda? Niba ari ukubera bari abana babanje kumushungera, humura rwose ndabigisha gukina nawe. Nibamenyerana bazabana neza nta kibazo rwose. Oya yewe icyo si cyo kibazo. None se mwari, urabona ziriya ngazi zitondetse hariya zimeze nk'amatarasi y'indinganire, yabasha kujya zizamuka akanazimanuka buri munsi? Ese mame, icyo nicyo kibazo wari ufite? Ko numva ikirensa nk'aho atari ikibazo gikomeye, ariko se mama wabimenye ute? Oya wivuga gutyo mubyeyi. Ikibazo cyawe sinyikirensa kuko kirumvikana rwose. Gusa ntabwo naye nabitekereje. Ahubwo se uretse izo ngazi uvuze, ugira ngo ibyo gukemura byose byinshi? Reba nk'ubwiherero, aho abana bakinira n'ibindi. Aho hose nta byafasha umwana ufite ubumuga bihari. Yewe, uwarushye ntaruhuka pe. Ihangane twitahira ubwo kwiga si ibyawe. Nawe urabibona ko ntako ntari nagize. Maze uze kumfasha so matiye kukuzana hano ku ishuri, urabibona ko bitagukundira kwiga. Ntubireba? Mama nanjye nshaka kwiga. Mwari, ntakundi ubwo reka musubize mu rugo. Ntakundi mwihangane. Mama njyewe ndashaka kwiga. Ngabo, kuki ushaka kundushya koko? Ubu wowe ntubyiboneye ko ntako ntagize koko? Niko Ngabo. Waramutse neza mubyeyi? Yego mwaramutseho. None se mubyeyi, Karame, ko abandi bana binje iwawe ukaba umutahanye, yarwaye? Gitifu we byihorere. Umwana amaze iminsi ashaka kwiga. None narije kumutangiza mu rugo mbonezamikurire y'abana batoya, ariko sanza ari za nzozi z'umutindi. Inzozi z'umutindi? Bigenze biteze? Giti, Ndakumva. nimwe muhora mudukangurira kujyana abana mu ishuri. Yego. Ariko se kuki mutazirikana ko natwe dufite abana bafite ubumuga bakenera kujya muri ayo mashuri? None se wa mubyeyi we, ikibazo ufite ni ikihe ko twabegereje urugo mbonezamikurire y'abana bato? Ikibazo mfite ni ikihe Giti? Ubu uyu mwana wanjye uko umubona, urabona yabasha guterera ziriya ngazi ziteye nk'amaterasi? Cyangwa nimutangiza muzajya muza mumfashe kuzurira, nakenera kujya mu bwiherero se azajya afunga mpaka ari uko ageze mu rugo? Mubyeyi, agahinda kawe ndakumva pe. Uzi ko nk'inzego bireba tutigeze dutekereza kuri abo bana bafite ubumuga? Nuko nyine mwarakoze. Mubyeyi rero, ko gushyira ibikorwa remezo byorohereza abana bafite ubumuga bitahita bikorwa aka kanya, nyine kandi n'ibisabwa byose ntabwo byaboneka mu munsi umwe, urihanganira umwana wawe uba ugiye kumutangiza mu rundi rugo mbonezamikurire y'abana bato, nubwo rutari hafi, ariko numva rwo rufite rwose ibyangombwa byose byorohereza umwana wawe.
hanyuma nitumara kubaka inahangaha rero uzamugarura akomereza ahangaha si byo se? Giti, ndakumva. nari mbizi ko urwo rugo ruhari ariko sinarizi ko aha mu mudugudu wacu rudafite ibikorwa remezo byorohereza abana bafite ubumuga. Ubwo nzihanganira urugendo nyine mu gihe mugitunganya uru rwacu. Yego kandi murakoze kwihangana. Ngaho rero mugire umunsi mwiza. Murakoze namwe kandi. None se mama, ejo uzanjyana kwiga aho bakubwiye? Yego mwana wa, nzakujyanayo. Muyobozi, shishikariza ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kubandikisha ku gihe no kubohereza kwiga mu mashuri y'inshuke no mu ngo mbonezamikurire y'abana bato. Bizabafasha guteza imbere ubushobozi bwabo bakiri bato, gusabana n'abandi bana no kubaka umusingi ukomeye mu myigire yabo, bityo bazashobore kwiga neza amashuri abanza n'andi azakurikiraho. Iyi kinamico mwayigezwagaho na Imbuto Foundation muri gahunda y'umushinga Uburezi Iwacu ushyirwa mu bikorwa ku bufatanye na World Vision na Humanity and Inclusion ku nkunga ya USAID.